Avoka. Uyu mwana ngomba kumusaba ubucuti kuri Facebook, ubundi yabunyemerera tugahita twibera inshuti. Mwadinge. Okay. Ye, usigaye se anyemerera ubucuti. Okay. Mwana we, amaye na nimero kanze muhamagare sasa. Mana, anyemereye akankunda, uyu mwana nahita muta mu mago byihuse. Mana we, kanze muhamagare, kanze muhamagare, tinze gucamo we, ciyemo ciyemo. Mfite ubwoba ariko ntabwo nzi ko n'umwana nkunda. Ni mwiza mu maso, inzobe nziza. Mwana we, yewe, yatinze kuyifata, agiye kumbenga kandi ari bumpaye nimero. Halo? Alo, Oui. Kama chérie, amakuru? Ni meza bébé. Umeze ute? Oh, umeze neza. Ntabwo nari nzi ko uri bumfate maze. Yego mana chérie, nari kugufata. Yo, byiza. None se chérie? Oui. Njye nakubonye rero ndagukunda. Uri mwiza, uri mwiza, uri uwa mbere, uribanza. Yego. Chérie, ni byiza. None se chérie? Oui bébé. Uramutse, ubaze akabazo gato. Mbaza chérie. Uramutse usanze uko mbona kuri Facebook, kuri life atari ko bimeze, wabigenza ute? Wakomeza ukankunda? Njye nta kintu cyatuma ntandukana n'akazuba kanjye. Waba uri mubi, waba uri mwiza, nzakomeza ngukunde. Chérie, wakoze. Yego bébé. None se chérie? Oui. Tubonane ryari rero? Chérie, ndaza kugusura mu minsi izaza, ejo bundi ku cyumweru nzagera mu rugo. Ubwo rero ku cyumweru uzaza mu rugo? Yego. Wow, baba chérie, si njyewe uzabona uje, ni ukuri kw'Imana umutima utereramo urwawe. Chérie, urakoze mwa. Ye baba, wampaye kabisa. Yewe, nta kibazo nyine, ubwo ndagutegereje. Sawa, merci. Urakoze. Ah. Ah, sawa. Ye baba we, umwana ndamufatishije. Naza bariya abakobwa bose bo muri karitsiye nta n'uwuhanye nawe, nta wuhanye nawe kabisa. Bya bindi mama avuga ngo ti ngo ndamutuburira, papa yaranshyigikiye, niwe tuzemerana. Yesu wa muhungu wanjye, ngo agiye kunzanira umukazana. Yewe, kabasange hasa neza, mo kabyara mu batazaturenga. Mbe mama Byiringiro! Karame mugabo mwiza. Na n'ubu ntabwo urarangiza gukora aho ngaho? Nashoje. Ariko ubundi ubwo uri mu biki? Sha, ariko numva mugabo mwiza afite igishyika, numva mfite igishyika ku mutima. Igishyika? Sha, numva mfite igishyika ku Igishyika mutima. kiki? Uriya mwana asigaye numva mfite ubwoba. Ndekera umwana, ndekera umwana, ndekera umwana. Oye, ntacyo, nibabanguke. Ahubwo Ubuse yagiye kumuzana he? Wegera ahubwo turebe ahantu bageze. Ese ba basore b'abacuti be yari yatumiye bari he ko bataje? Ba basore se ubu ntabwo bari hariya hanze? So bagiye kuzana icyo kunywa? Reka nze mbahamagare nawe. Numvise ambwira ngo baraje. Ariko ndabona wahatunganyije rega, kera wari uzi gukora, uretse Urakoze mugabo mwiza. Uretse ko ubu ngubu ntazi ibintu usigaye uburimo. Sha, dore ikirori. Byiringiro aratwemera. Ntahiye koko. Aradutumiye birarangiye. Harya ngafite avoka. Abaza. Umusaza! Yo yo yo, papa wanjye! Ariko uri kuri kuwate. Akazuba jadivu. Ugomba kujya kumuzana. Bawowe harya wowe ngo wowe uri uwo muri karitsiye twararira ngo ntabwo nakwica. Uyu nguyu yarya akazuba cyane. Ariko umwana uramufite kabisa. Uyu kumana yanjye. Cyagenda mureba umve, ndareba nimba ariwe ndahita nemera. Reba akazuba shadibu, wamubonye? Urabonye? Reka musome nanjye. Mbange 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 mbange, ahubwo reka mbabwire, sibyo? Ubu ngubu aranegereje, ngiye kumureba hariya, sibyo? Oya sha, mutuze. Umve, nanjye ndakomeka ndakomeka. Oya, mvange mvange, nubiza kuva na kera, kuva na kera. Dore, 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 dore. Oya, akazuba shadi uriye umuzungu. Ariko se mvugisha ukuri, uyu mwana wamukuye ko nzi ko mu Rwanda nta Uyu mwana twahuriye kuri Facebook. Yewe. Kuri Facebook. Utangiye kureba umwana wo kuri Facebook. Facebook. Reka umwana wo kuri Facebook rwose. Wamubonye akazuba cyane. Wabukereye. Reka tuze tumurebe. Mutuze. Umwana, reka tumurebe. Mutuze. Umusaza arahari, arabakira, ni mu karibu. Genda umuzane. Genda umuzane tuburebe. Reka turebe uki. Abasaza barabategereje kugira ngo Turebe akazuba shadi kawe. Kaze. Karibu, karibu. Reka turebe. Uriya mwana arakeye. Shadi. Bamukereye, bamukereye. Noneho si ikirori, ni ukuri. Karibu bana bawe. Karibu mu kirori cyacu. Niko se baho, muraho neza? Muraho neza, muzehe. Ndabona mumeze neza rwose, mwakereye ndabona. Umukazana wanyu. Akazuba shadi rwose. Wakabyara wo kuri debuguke nimba ari kuri debuguke. Facebook. Ko ni abakecuru, mureke ni abakecuru, niko babivuga. Aha umukecuru arakeye, witonde. Bana, ndumva umutima umuka simbi. Nkubwije ukuri nawe umubonye. Papa, ngiye kumureba, ndabona namamagaye. Waramuhamagaye? Yarampamagaye, agiye kugera hano. Ariko ubundi wamwitabiye ahangaha, ntabwo uhita ujya kumureba hariya. Muhamagare cyangwa umwitabe Reka mwitabe, papa, reka mwitabe muce. Oh, yego chérie. Urahageze? Ndaje ngufate we. Sinjye ubona nkubonye nguyemo. Sawa mwawe, reka nze nkurebe chérie, ni ukuri pe. Bugumye aho ngaho. Sawa. Ndaje. Ndaje. Simuza n'uwo mukazana sha. Sibuka umunzanira uwo mwana, umunzanira. Akazuba shadi. Ese ko mbona umutima utari hamwe? Yewe, reka niyakirire abana, reka niyakirire abana. Uraho utereka ibi ngibi nawe kandi shaho. Ariko Reka niyakirire abana, dutegereze uwo gira mukazana. vuba wakire bano bana, ubundi Abana, bazi bareka nze batwereka bakazana. mbiyakirire mu mutu dufanta. Ubwo bigere vuba rwose, nta kibazo. Naho ubundi bana ba, ni karibu rwose, ikaze hano mu rugo. Ubundi rwose ndabona umuhungu wanjye avuye kuzana umukazana. Bigenze bite se? Bigenze bite buriya? Karabaye. Umuhungu wanjye se kandi bigenze gute ko agarutse yirukanka? Ko mbonye agarutse yiruka se mo kabyara mwe? Habaye iki se kandi? Kajye kureba akazuba shadi rwose, kandebe hasaga ntazi ikibaye cyangwa abapolisi bamutwaye. Turebere rwose. Reka ngende rwose ndebe umuhungu wacu, mbyirengere icyo abaye. Naho ubundi mwebwe rwose musigare mwisanzuye, agenda tureberwe n'ubundi zitumwamo nkuru. Yesu. Mwiriwe. Baba wambyirengere. Wowe bakwita ndetse? Wowe akazuba shadi guse. Nyuma kwereka niba ari wowe pe. Ni wowe twari dutegereje yone. Jesus is Lord. Akazuba shadi rwose. Byirengere wawe rwose. Izo nkweto se? Akazuba shadi. Oya, yaradutubure rwose, watweretse ntabwo ari wowe. Wapi? Reka reka. Ariko se wagiye kuzana uwo mukazana wacu wari hehe none? Reka tumutegereze nyine nuko. Ndabona baje. Ni karibu. Nakuzanye rwose akazuba shadi. Ni karibu, ni karibu. Karibu, ni Nimure abasha kugenda se, reka da. Ngaho. Dore ya foto, dore ya foto rwose. Ugize akazuba shadi. Akazuba shadi. Narababwiye. Reka tumuhe karibu, dore icara hariya. Icara. Icara twumve nimba yaje. kureba. Ibi ni ibiki se kandi mu? Ntabwo ari we, ashobora kuba yayobye kabisa. Mbese uyu muntu mukuru Yahepfa arandembuje, ndamubaza akazuba shadiko nyine. Mbese ubu ya foto Yagira mwatakaga abari kuri mwicarana, telefone abari mwicarana bakazuba kanyu bicaye hano. Ntabwo ibi bintu byumvikana. Oya, byirenge. Byirengere. Mwana wanjye, narabikubwiye, sohoka. Urihe, urihe, urihe? Narakubwiye ngo ibyo uzazana muri uru rugo nzabyirengera, nzabifata yombi. Oya, oya, oya. Dore umukobwa watubwiye. Gire gire. Ntabwo avuye he? Ntabwo uramuzi. Ntabwo ari Ariko se ngire, Uramuzi. mvugisha ukuri, Bwirengere, mvugisha ukuri, ya foto watwerekaga ihuye n'ibi Ntabwo ari ngibi? ifoto. Ntabwo ari Dore. Ireka kuri Madam, Papa mbyire, wamubonye umukazana wawe? wicara aha ngaha. Nganicaze hano. Byirengere. Ibi bintu wazanye aha ngaha ubyirengere. Ni aba ngaba. Muhite musohokana mugende. Genda gatsinda.